ntanyurwe yakira umugabo mwiza ntanyurwe umwana w'umuntu ni hatari umuntu ugira akazi ntanyurwe yaba atagafite ntanyurwe yaba yarabyaye ntanyurwe yaba atarabyaye ntanyurwe umwana w'umuntu ni hatari umwana w'umuntu ni hatari uyu munsi umusize ntabwo ari kwezo umusanga umwana w'umuntu arahindagurika umwana w'umuntu ni hatari kwiga umuntu biragatsindwa kumenya umuntu biraruhije kugahindagurika nk'ikirere umwana w'umuntu ni hatari umuntu niwe mwiga umunsi umwe umuntu niwe mwiga umwaka umwe umuntu ni ishuri ritarangira Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo nimureke dufatanye ikorasi ngiye kuririmba nyine mumfashe mana uwavuga ineza yawe kahayi kuri iyi mikoro wanzamuriraho gato gato kahayi haleluya reka ibyo aribyo byose murimo muradukunda mwaretse tugakundana haleluya kirema yandirimbo ya yindi ndebera tugiye kuririmba kandi karirimbo keza kabaye kabaye tugiye kuririmba indi ndirimbo indirimbo yitwa ngo umuntu ni hatari ariko iyi ndirimbo nuramuka uyumvise wihangane ntugire undi ubihirikiraho ahubwo wowe ubwawe ku giti cyawe jya wigenzura ubuhatari bwawe nurangiza ubwira imana utariko iyi ndwara yo kuba hatari n'imbi mbibutsa ko mu biremwa byose byabayeho ikiremwa muntu ndabeshya mushumba mwebwe musoma bibiliya cyane ikiremwa muntu nicyo kiremwa cyonyine cyateye imana kwicuza icyatumye ikiremwa muzasome bibiliya ngo yitegereje umuntu ngo yicuze cyatumye imurema ariko ku nyamaswa irya izindi bitare byabigwe bya bindi muzi muhura bikakujonogora ntiyicuze ariko igeze ku muntu iricuza twagiye umeze ute mukobwa wanjye salama mukecuru ahubwo mubona tutiremye agatima mwebwe mubona hari ubwo murimo muragira ibintu bikaze nimo muratureba gusa do ntadushyigikiye tukavugira imana ni ukuri nimudushyigikire erega amaboko yanyu arakenewe cyane haleluya umuntu
umuntu kuki wandukana n'Imana mwana w'umuntu mwana w'umuntu kuki wandukana n'Imana Imana ni igiki mbese hari iki tamukore nacyo ndabona umwana w'umuntu ni munini umwana w'umuntu ni mugari umwana w'umuntu ni muremure cyane umwana w'umuntu ni hatari umusi umusize ntabwo ari kwezo umusanga umwana w'umuntu arahindagurika umwana w'umuntu ni hatari kwiga umuntu biragatsindwa kumenya umuntu biraruhije kugahindagurika nk'ikirere umwana w'umuntu ni hatari umuntu ni wamwiga umunsi umwe umuntu ni wamwiga umwaka umwe umuntu ni ishuri ritarangira umwana w'umuntu ni hatari akaguhereza ukuboko ubasize inyuma gufasha inkota mwana w'umuntu ni hatari reba umuntu ugusekera arinyo imbere ni sawa ariko ibijigo biri gusya mu mutima we ruri gusibana umwana w'umuntu ni hatari reba umuntu uvuga neza wakagenda kuvuga nabi waba umugiriye neza akakugirira nabi umwana w'umuntu ni hatari reba umuntu ukorera ibyiza mukiri kumwe agaseka cyane ariko wamutera umugongo ngo n'umurengwe wari wakwishe umwana w'umuntu ni hatari reba umuntu ugaburira reba umuntu wambika reba umuntu ucumbikira yajya kugenda agasiga kwibye umwana w'umuntu ni hatari ugira imana n'uwituva ineza n'uwo yayigiriye
umwana w'umuntu ni hatare Rebo umuntu ushimishwa nuko bagenzi be bari kujya inyuma yabona bajya imbere bikamurya umwana w'umuntu ni hatare Yeah.